Ni umudugudu w'abasigajwe n'amateka watujwemo n'abandi bantu batandukanye uri mu kagari ka babazi mu Murenge wa Rubengera aho abasigajwe n'amateka bavuga ko bari basanzwe bakura ibumba mu nganzo ntacyo bishyuzwa nyamara ubu ngo basigaye basabwa amafaranga yo kurigura kandi nta mikoro bafite ubu ngo byabagizeho ingaruka zirimo ubukene bukabije ndetse n'inzara ica ibintu muri uyu mudugudu uko kujya gukora umuntu yakibora n'ubwo no kuryama nakona Ah, monu, nu, nu, se conduce cu jocul cașa, că nu îngha bună bunta cu por. Nu monu, fura cu jocul cașa, cum? Eh, ce ce niște la cazi o cavan se ridică monu la jocul cașa. Acolo, eu cavan, monu la jocuri, mă cheamă să cavora la nu bun. Înzara niște eu tabonia cu cazi niște ogonu cuvora la o caigam. Pura rure, bani nu care va coboți. Nuko zaba kujugunya gusa na kukubwira ngo baragufasha na no ibyo kubahereza imyenda y'ishuri nyine bakajya kwiga babonye n'ibyo kuzi baze wajya numwa nta kintu yari ubwo reba ajye guturutsa mu gitondo nta kintu yafashe ubungura ajya n'umwana ku ishuri zimwe bwa hangaha nuko ijya tuvuye hanze tutabibona tukaburara Kore kitutunze dutunzwe n'iribumba. Nacyo turarigura. Iyo tutabanye amafaranga kurigura. Ubwo ni ukwisura. Bakabasaba ko bakurirwa ikiguzi kuri iribumba, kongera bakarikora nk'uko bisanzwe, kuko ngo n'inkono bagurisha imwe ngo ntibarenze amafaranga 200 cyangwa bagahabwa ubundi bufasha. Zima tubayeho ngo kujya tuvuye hanze dutunzwe n'iribumba. Ubwo ngubwo igihe yahiye tukagenda tukajya kuyigurisha. Bambara kuyigurisha amafaranga 200 tukaza tukagura umufungo w'ibijumba ara ku muhanda nuko tubayeho kugira ngo icyakorwa no kujya mureko mwakwakira imfashanyo yatutunga ku kwenza rigiye kuzatwica Mukarute Sylvestine uyobora aka karere ka Karongi avuga ko bifuza ko umunyarwanda wese abaho neza cyakora ngo iki kibazo cy'abasigajwe inyuma n'amateka ntabwo bari bakizi bagiye kugikurikirana dushishikariza abaturage bose nta byo rwose tutavuze ngo ni naba naba abaturage bose tubashishikariza tubakangurira gukunda umurimo bagakora kugira ngo bashobore gutera imbere kuko twifuza yuko twagira abaturage bose bateye imbere ariko n'abadafite bwa bushobozi murabizi ko leta hari uburyo bafashamo kugira ngo nabo bashobore kuba bagira ikiciro bikuramo bagire n'icyo bageramo usibye ko icyo dusaba cya mbere ni ukugira ngo umuntu wese aharanire kwigira umuntu wese aho akoresha amaboko ye akoreshe ubwenge bwe ashobore kuba yatera imbere ndetse no kugira ngo abantu babe bakwishyira hamwe ibyo bakora babikore bari hamwe babe bagira umusaruro ugaragara ndetse n'isoko iyo abantu bakoreye hamwe rishobora kuboneka ku buryo bworoshye hari aho rero ni na hafi y'isoko rya Kibirizi ndetse n'ahandi nibaza ko nta kibazo cy'isoko bagira icyo twabasaba guta nuko bakunda umurimo bagakomeza bagakura ikibazo nuko reka icyo kibazo nacyo gikurikiranwe niba ari abahari abubazi bakurikiranwe frikirane uko ikibazo cyabo giteye kugira ngo abantu bamenye icyo bakeneye gufashwa niba ari ibumba bakeneye niba ari uko riva kure kugira ngo ikibazo cyabo gikurikiranwe neza umuntu amaze kumenya imiterere yacyo hari ikibazo imiryango 10 y'amateka yasigaje inyuma niyo ifite iki kibazo abivuga ko hatagize igikorwa bazicwa n'inzara Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Karongi Ni mu gihe bamwe mu banditsi baturutse hanze y'u Rwanda bakomeje kuza kumurikira ibitabo byabo mu Rwanda. Kuri ubu bamwe mu banyeshuri ba kaminuza y'u Rwanda baravuga yuko ari isomo rikomeye bakomeje kugenda bakora kuri aba banditsi ndetse bakagaragaza yuko nabo biteguye ko bagira umusanzu batanga mu kwandika ibi bitabo nk'uko batwaganire babidutangarizaga. Urebye mbega umuco wo kwandika ibitabo ndetse no kubisa mu Rwanda no kugenda itera imbere ariko nk'uko tuba twatumiye mu birori nka bino byo ibyo kumurika nk'igitabo nka kino nariko biduhereza amasomo yuko nako tugomba mbega gutangira gahunda none yo kwandika ibyacu nkanye nkaba numva mbega nanye ngomba guhita ntangira iyo gahunda bitewe nuko byari mu nzira ariko kubu ngubu namenye ko hariho ihuriro ry'igihugu rishinzwe ry'abanditsi ubwo nabyo yabimpaye intego yuko nanye ngomba kubegera nkaba natangira icyanjye
ubu ngubu nk'abandi nk'abo duhurira kuri campus aho niga nk'ayiwarahuye campus icya mbere no kugira ubufatanye tukagerageza gukora ubushakashatsi kugira ngo nari twe twagira igitekerezo rwandika kikagira no kubandi urebye koko nyine mu banyarwanda kwandika ibitabo biracyari hasi ndetse no kubisoma ariko ni muri urwego nimba twabashije kugira hanga tukabona uburyo bikorwa uburyo abandi babikoze nariko niyo ntego tugiye kujyana kugira ngo nariko tujye tubasha gutangira mbega kwandika ibyacu so ibintu twakuye ni ibintu byinshi nk'abanyeshuri twiga political science twatumirwa mu bindi bihugu birimo inamba tukigisha yingin evidence angolan evidence yahana ibintu bishoboka ko ibihugu byava mu ntambara ahubwo bigashyira hamwe bikubaka ibihugu byabo cyo ni ikintu kimwe kindi twabonye mu bukungu iterambere ba rwose ni ikintu bateye imbere cyane kubera byo mu mwanya wo kugira ngo barwane bari focused kuri work araho bidashoboka ariko iyo ni another work iyo ni take home twavanamo so nk'abanyeshuri rero nanone ikintu cyo gusoma ibitabo no kwandika ni ikindi kintu tugomba kwibandaho byandi bavuga ngo abanyafurika ngo twebwe baduhisha mu bitabo oya siko bimeze ubu ngubu iyi ngiyi ni work baba batwetse ko bishoboka tukagira iki tukafata ibitabo tukandika hategeka Imana Richard ni umuyobozi w'urugaga rw'abanditsi mu Rwanda nawe akomeza agaragaza yuko uyu ari umukoro ukomeje kugenda uhabwa abanditsi b'abanyarwanda gusa akagaragaza ko nabo biteguye gukomeza kugirana ubufatanye n'aba banditsi bakomeje kugenda baza mu Rwanda murakoze cyane kuba abanyamahanga batangiye guhitamo kuza kumurikira ibitabo byabo mu Rwanda bifite ubusobanuro bukomeye cyane ku rugaga rw'abanditsi ndetse no ku banyarwanda muri rusange harimo yuko icya mbere byose tubikeshanya kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame kubera yuko niwe mu miyoborere myiza by'uruhare rwa mbere mu guteza imbere umuco wo kwandika no gusoma ndetse no gushyigikira abanditsi ba Afrika muri rusange nicyo bisobanuye cyane yuko nyakwa Perezida wa Repubulika ariwe muntu w'ikirenga ushyigikira abanditsi bose ba Afrika ntagara mu Rwanda gusa ahubwo ashyigikira abanditsi bose ba Afrika kuba rero uyu muyobozi mwabonye ni ministre utabera mu gihugu cy'Angola abashije kuza kumurika igitabo cyabo gitabo yanditse ku mugabane wa Afrika ahangaha mu Rwanda so ni ikintu cy'agaciro gikomeye cyane dusaba yuko n'abandi bayobozi bamwigiraho batandukanye bakandika ibitabo biva ku mateka ya Afrika ku mateka y'u Rwanda nk'uko twabibonye kuri uyu muyobozi wo mu gihugu cy'Angola tukaba rero mu by'ukuri tumushimira turashimira ambasade ya Angola turashimira n'umwanditsi kuba yaragerageje kwandika igitabo kigaragaza Afrika dushaka Afrika ibazo yagize ndetse akagerageza no kugena Afrika dushaka y'ejo hazaza kuzabimeze so mbona ari ikintu cyiza rero cy'agaciro mwabyumvise ko rugaga rw'abanditsi mu Rwanda Rwanda Writers Federation twiteguye gukorana nabo gukorana na ambasade ya Angola twiteguye kandi kwa n'izindi ambasade ndetse n'abandi bafitanye ibikorwa mu guteza imbere uyu muco mwiza wo gusoma ndetse no kwandika ibitabo mu iterambere rya Afurika ibi biri kuba mu gihe ubukungu bw'u Rwanda mu cyerekezo 2050 ndetse n'icyerekezo cya Afurika 2063 kigaragaza yuko ubukungu bugomba kuba bushingiye ku bumenyi Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali aha ni mu ngo z'abaturage mu mudugudu w'Ikibuga akagari ka Mbuga ngari umurenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu aba baturage bavuga ko bazengerejwe n'amazi aturutse ku makosa yakozwe n'abakoze umuhanda wa kaburimbo kuko bayoboye amazi mu ngo zabo ibyo babona ko barenganye na amazi adutera kuva bubaka uyu muhanda nta nibwo baduteje amazi kandi mu gihe kwari tuzi ko baje kubaka umuhanda bakadukiza amazi none nubwo bayaduteje twarahotewe cyane ko twitabaje n'ubuyobozi nibwagira icyo butumarira nibwagira n'icyo bubikoraho iki kibazo cyatangiye ubwo bakoraga umuhanda hari ahantu hari harateganijwe umuyoboro w'amazi uza gucumbikwa mu buryo tutazi niwo umuyoboro urakigaragaza urahari amazi rero asa naho umuhanda batawukoze neza cyane ku buryo atugeraho ari menshi ndetse akaba ashaka kudusenyera urabona ko aha ngaho sahareka
ndetse inzu igasa naho iri mu iri hejuru rimeze nk'inkuge bitewe n'amazi menshi yangaha twugarije. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga muri uyu mudugudu, abaturage bamweretse rigori yagombaga kunyuzwamo aya mazi, gusa bayicumbikishije hafi yabo bahitamo kuyobora amazi mu ngo z'abaturage. Ahageze yasanze mu bipangu byabo amazi yatangiye gukama, ahandi wagira ngo ni ikiyaga. Bafite impungenge z'abana babo kuko kenshi bagwamo bavuye ku ishuri, mu gihe cy'imvura bagahora barinda abakiri impinja kwegera aya mazi menshi areka mu bipangu byabo, ndetse n'amazu yabo akaba agiye kubagwaho kubera aya mazi. Bidutera ingaruka kurabona ukuntu amazi aza agacengera mu gipangu akajya mu gipangu, n'igipangu kimaze kubora none nejo gishobora kugwa. Dufite impungenge ko hari igihe abana bava ku ishuri bukumva ko bashaka kwambuka bajya mu kiriya gipangu cyo kubaturanye, bakabura aho bacya, bikaba ngombwa ko bakazenguruka hirya kugira ngo babone aho bacya. Icyifuzo cyacu nuko baza bakareba iriya rigori yacumbitswe, bakareba aho bacisha amazi kugira ngo tubone uko natwe tugira amahoro, kuko inzu zigiye gusenyuka kandi mu by'ukuri ziramutse zisenyutse ntago bazatwubakira. Birangiza cyane nawe urabona aya mazi ari imbere y'inzu no kwangirika gukomeye cyane, ndetse n'andi urabona ko twubatse igipangu ntago dushobora no gusohoka, ni ikibazo. Bemeza ko bagejeje iki kibazo ku buyobozi kuva mu mudugudu kugeza ku rwego rw'intara, yaba umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambogiri Defense yarahageze, ndetse n'umuyobozi w'inama njyanama, ariko ntacyo bagikozeho. Uhereye ku buyobozi bw'umudugudu kazamuka kagera ndetse no ku karere, aho se twarabimenyesheje, yego ubuyobozi bwagiye buhagera, nka delegation irimo meya ihageze inshuro ebyiri, njyanama y'akarere bagiye bahagera, bahageze mu bihe byinshi, ndetse n'abateknisi ubwabo bagiye bahagera, ariko twategereje igisubizo twarakibuze. Twifuzaga ko badukorera ahangaha bagatunganya aho batatunganije, umuyoboro wacumbitswe ugakomezwa kugira ngo amazi abashobore kugenda natwe tugire umutekano. Twahamagaye umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambogiri Defense ntiyitabaga telefone, tumwandikiye n'ubutumwa ntiyabusubiza, nubwo muri iki gihe atakitaba telefone z'abanyamakuru. Twagerageje nanone kuvugisha umuyobozi w'inama njyanama ya Rubavu Dr. Kabano Ignace Habimana, nawe adusubiza ko twahamagara umuyobozi w'akarere. Twongeye guhamagara meya w'akarere ka Rubavu ntiyatwitaba nanone. Iki kibazo kimaze imyaka irenga itatu, amazu y'aba baturage akaba agiye kuzabagwaho kubera aya mazi yayobowe n'abakoze umuhanda ni mu gihe bahawe isoko n'akarere ka Rubavu. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.